nakubwiye ngo igikombe ndi tayari urumva kandi nimba igikombe ari cyanye nzagitwara nimba ari cya Muyango azagitwara yarambajije ngo ari koza boyfriend wawe kuri stati nicyo kintu cyandakaje nyine urukundo rukubera umuntu rwiza cyangwa bitewe n'uwo barurimo nyine Alright, nk'ibisanzwe ni Omar Promoter. Iyi ni BBM TV ukurikirana umunsi ku munsi isaha ku isaha akenshi sinjya nkubihiriza sinya nkutindira iyo nkubwiye ikintu mbanze ko kiri seriye mbanze yuko uwo mwanya kigomba guhita kibuko kigomba kuba kiri murabibona wa mukobwa kabisa namaze kumugeraho nabonye nkubwira umuntu ngo nkuzanire indi shusho utazigera ubona hano ni Dekeza tuba twibereye Dekeza Hotel hano Kimironko hepfo y'umurenge wa Kimironko Kidogo urahagera bakakwakirana ubwuzu bakakwakirana urukundo n'urugwiro n'ahandi hantu ushobora kwicara umeze neza baguha keya baguhobera bakwakiriza everything ukeneye kandi icyo ukeneye cyo kurya icyo kunywa ndetse na piscine mu kanya ni naho tuvuye n'uyu mukobwa mwiza cyane cyane mubona kurekaraza BBM TV utibagirwa gukora share comment ndetse na like utibagiwe subscribe ugomba gusubscribinga kugira ngo ibiganiro byose tukugezeho nka BBM TV bikugereho 5 kuri 5 cyase rimwe kuri rimwe isaha ku isaha reka nitangirire ayange y'abari menshi nago mwabivamo ni Omar Promoter yasa wa mukobwa mwiza cyane muri kubona yamaze kungeraho murabibona kandi murabibona reka nangire nanamusuhuza mubaza ngo baby bimeze neza meze neza babarira tugaragaza uko usanzwe umeze bimeze bite ni sawa meze neza nta kibazo amakuru y'iminsi muri iyi minsi bimeze bite izuba muraribona imvura bimeze bite sha sibye imvura yica gahunda z'umuntu ariko ubundi ahandi hose ibintu bimeze fresh ugiye gutangira no wibwira abari kuri ekara za BBM TV ninde turi kumwe ese akora iki nitwa Tetamishu abandi umuhosta uvuze umuhosta abantu benshi babyumva ukuntu kwinshi gutandukanye bumva bino bitaramo bikomeye ba Diamond bajyamo bumva ibitaramo bindi ese hosta byo nibo bonyine mukorera cyari n'ibindi bitaramo bikomeye mugenda mukora ibitaramo biterwa ari gihe tubikora rimwe na rimwe nk'ama event runaka bagategura bakadutumira nyine okay bagategura bakatumira ariko namwe ibyo byose wa hostinze uratumira yes nago hostinga bisaba kuba uziranye n'abantu nawe ugatumira nyine ugatumira abashiti bawe ugatumira abantu bose nyine bakaza aho hantu wa hostinze teta turamenyeranye ndashaka ko urekera kunyikarumana hano ni ibintu bisanzwe none BBM ni mu rugo dowori imana dwinyikarumana ntago ndi kwikaruma pe uyu ni wendi ubundi mu gitondo mbere yuko ujya guhostinga ndashaka ubwira abanyarwanda uko umeze utarabyiyumvamo cyangwa ni gahunda uba wararanye ndabanza nkabitekerezaho nk'isaha yose bikancanga ubundi nkahita mfata umwanzuro nyine gute rero mu buhe buryo ufata umwanzuro urakaye cyangwa uvuga uti uyu munsi ndakubita sho mufata nishimye cyane ndi no kwihuta cyane ahubwo gute rero gute nyine umwanzuro ntabwo ngutekerezaho inshuro nyinshi wene mva mvuze ati ndabyutse uno munsi ndahostinga ikintu kingora ni ugushaka umwenda icyo cyonyine kijya kingora ariko ibindi byose nyine kwa ko ndi kugenda mbimenyera cyane ntabwo biri kingora cyane nyine bya fashion ngo ntabwo ari ibintu byawe sha birangora kureba umwenda pe okay nta kibazo ni guteza abantu se kuri BBM oya baneze uri tayari tayari dore uyu muntu akose barahita bavuga ati kariya katipe ni fake kagira amagambo nta kibazo you ready ngemba gute baneze ndi ready you ready yes wakubabaje umunsi uri bumukatire mbibona higo sana no kuri Severant umuntu wakubabaje uri buze kumubwiza ikinyarwanda yego ariko nwagushimishije arahari yego gusa ikintu nshaka ari kimwe mw'abanyarwanda mwe
bakunzi bacu ba BBM TV murabizi ko Omar promoter ntago njya mbabeshya pe uyu muntu ku bintu by'imyenda avuze pe namutegereje nk'isaha cyakora kubera agakanzu yakubisemo yirukanga bakoresheje iyi tekinike narebye mu myenda yose ati kanzu ntago igorana kuyambara akaba ariko nshyiramo imite nigendera urumva n'abaguteje urakoze nyine urakoze nose nkubwire gute murabona ikijisho abari kundeba fata ririya jisho afite wongereho hirya ndebye murebe amaso yanjye se ndayaguhaye ariko nawe urabizi yuko mu bintu byiza bya mbere ufite amaso aza ku mwanya wa mbere amaso ego ndanayakunda vuga cyane ukuri banza batabyumvise ngo nkunda amaso yanjye ikirango cyangwa ni uburyo bwo kugira ngo bamenye teta oya suga nkubwire gute kuri njyewe nkunda amaso yanjye kurusha ibindi yego ubwo butesi bwawe yego umutesi bwanjye yego ni umutesi bwanjye nyine ndi igitesi ndi umutesi sho ndashaka n'utangira ukatira njye nashaka uyu munsi nituze kwifata cyane niba hari uwo ushimira umushimire hari n'uwugaye umugaye sibyo today we are Saturday tunavuga yuko ari after party ya St Valentines 17 turi hano Dekeza ni naho bigiye kubera hari abantu bakubabaje muri iyi minsi y'urukundo byari bimeze bite minsi y'urukundo se ni ya St Valentines se jewe umuntu wambabaje subwo umuntu wambabaje ni umuntu wambajije ngese ngo byambaje ngo kiko ndi kubyibagirwa pe yarambajije ngo ari koza boyfriend wawe kuri stati nicyo kintu cyandakaje nyine wamusubije gute ese ubundi kumuhozaho ni ikosa namusubije ngo telefone ni yanjye MBs ni izanjye kandi uwo postinga nuwanjye so ntibikureba ko namusubije byose ni wanjye byose ni ibyanjye bakunzi ba BBM TV nagarutse ewana mu yindi shusho uyu munsi kabisa nkwibutse gukora subscribe like share and comment mu biganiro tujya tukugirira ndacyari kumwe na Teta twiganirira dutangiranye utuntu n'utundi ubutaha n'uvangwa tuzatugenda tubavangavangira utuntu n'utundi tuze cyase tunaze nyuma y'ibiganiro ariko right now nitwo nabanje kugira ngo twiyegereza abadukurikiye uyu munsi n'umunsi uri vibe n'umunsi ubumeze neza Teta uyu munsi kuri wowe ufata ute icyumweru cy'abakundanye kuri wowe bivuze iki kuri Teta icyumweru cy'abakundanye kuri njyewe kangubwire nabeze mba mbona ari iminsi nk'iyindi nta gitangaza na mikoro yacu wabonye itabyambariye banza urebe njye mba mbona nyine ari ibintu bisanzwe nubwo nyine bavuga ngo Saint Valentin ngo umunsi w'abakundanye tukabyizihiza ko n'umunsi nk'uwundi n'ubundi abantu bakundana bahora muri Saint Valentin rero niyo mpamvu mba mbona ari ibintu bisanzwe kuri Saint Valentin wahawe iki umukunzi wawe uyu munsi wa none yaguhaye iki cyase byagenze bite kugira ngo wiyumvemo koko nubwo ari ibisanzwe ariko hari akantu runaka hari ibintu byagutushije ku mutima avuga ati wow aracyanyibuka njyewe rero nababeshye ikintu cyanunguye kuri Saint Valentin ikintu cyanunguye umuntu kazine wanjye yarampamagaye nari nyiryamye koko ijoro rya Saint Valentin ntabwo nari ndi kuganira neza na boyfriend wanjye nyine hari ukuntu haba harimo utuntu nyine muri gushwana abantu nyine bakundana baba bashwana ndaryama narakaye mu gitondo reba ariko abantu gushyira kamera uzana ari gushyira kamera nako mikoro hano ubundi wabibonye ikibazo ngenda jyana nawe ugutwi kurumva ariko ugutwi kurumva urumva abantu nagira ngo bumve neza niba koko n'amatwi yawe yashobora kumva nabibyo uri kumva nta kibazo gihari nawe urajyana umutwe ugashiduka bigiye urumva kubera tuyifate gutya
enye okay gufatire mikoro gutya mfatire ko sha Rukumva ikintu nyine twaraye tutamenanye neza sinzi akantu twapfuye ariko nawe kari akadanje then ndyamye mu gitondo umuntu arampamagara oya ni inshuti yanjye Sharoni niwe bwa mbere wambwiye ngo bagupostinze ndagate shawe imbeshye na postinga se mu biki cousin wanjye nawe leta mpamagara ngo ati jya kuri stati urebe umugabo wawe yagupostinga nababwiye ati aha nago byakunda nziyeho nicyo kintu cyanunguye pe kuri Severante icyo kintu cyanunguye kubona nyine yampostinze kuko ngiye kuri Severante nibwo bwa mbere baye mfite umusheri mfite umu boyfriend tukundana nibwo bwa mbere pe undi yabaga nyine asohokana n'inshuti zanjye ziri kumwe n'abasheri babo bagahora bambaza ati se wowe sheri wowe nta sheri ugira kuri Severante musohokana mwatereka reka mu buzima bwanjye nibwo Severante yari ibaye mfite boyfriend right now reka mpita nirukanka cyane twigire mu kazi kawe ukora nakubwatwara utu n'utundi kandi uranakoze cyane boyfriend wawe umufata uti uyu munota ni ubwa mbere umugize ni Severante ya mbere yaragaragaje ko kuko nawe agufite ikindi n'icyo ubwira abakobwa bafata n'aba boyfriend babo bafite ikibazo kabisa so yasha mufite ikibazo nimba mufata n'aba boyfriend banyu ariko baba bafite ukuntu babanye da nimba n'umuhungu nawe afata nabi uwo mukobwa ubwo nyine niko babanye ntabwo nyine twa braining umuntu ukabanye n'umuntu ariko nimba boyfriend wawe agufata neza nta kintu wamuburanye wowe nyine nube uri proud yiwe n'umufate neza we agerageje kubigukorera sha ntago ari sawa pe waba ufite ikibazo cyo mu mutwe ufite ikibazo cyo mu mutwe ndetse muri n'abasazi niba mudafata aba boyfriend banyu neza nyaboneka mujye mugerageza mutange care murebe ukuntu mubigenza abantu bishime kuruta uko bababara siko bimeze teta cyane rwose yego urukundo ni rwiza cyangwa ni rubi cyane ni rwiza sendabeshya mba mbeshya mu nyomozi ni rwiza iyo wahuye n'umuntu muhuje ibintu byose mugahuza urukundo rubabera rwiza iyo mutahuje umwe yacukwe nyine mwishishanya rubabera rubi urukundo rukubera umuntu rwiza cyangwa rubi bitewe n'uwo barurimo nyine ariko wowe ubona ari rwiza abantu barukomeza shano ukuri ku giti cyane nta kintu rutwaye ni rwiza kubo rubabaza rwaba rukiri rwiza cyangwa harimo impamvu ruba rwabababaje hari n'ukuntu bashobora kubikoranira ukomeze kurubabaza ni icyo babwira nyine biterwa nakubwiye biterwa n'ukuntu ubanye n'umuntu mukundana niko nakubwiye iyo mubanye neza urukundo rubabera rwiza iyo muhoza mu makimbirane mushwana rubabera rubi so rero nyine urukundo rubabera rwiza bitewe n'ukuntu mubanye wowe n'umuntu mukundana reka twigendere mu kazi kacu dukora ka buri munsi teta tukuzi hostinga si ubwa mbere tugutumiye cyangwa se tuzahora tunagutumira njyewe wenda si ubwa mbere ngutumiye ariko kuri BBM TV it's the first time tugutumiye right now tugiye kumenya ese ni ibiki ugenderaho uhostinga igitaramo ese ni izihe mbogamizi muhuramo nazo uratubwira bwa mbere impamvu n'ikintu ugenderaho uhostinga noneho ubwa kabiri uratubwira ni izihe mbogamizi mubonamo zinatuma ibintu byanyu wenda sometimes bitanagenda neza cyasura n'ubutubwira uti nta n'ikimbangamira byose ngeyo iyo na hostinze mbona abantu nkanabona amafaranga uko nabishatse uratubwira muri rusange imbogamizi ya mbere ngiye ku giti cyanjye ndagura nayo ni ukumvikana hagati yanjye n'umuresha n'ushaka kumikiraka iyo niyo mbogamizi ya mbere indi mbogamizi ikunda kumbangamira abahositari ukuntu basigaye babafata nyine ukuntu babafata murabizi kubwira ngo umuhosta nyine umuhosta ngo barahostinga nyuma yo guhostinga akajya mu bindi nibyo bintu nyine bakagufata mu yindi shusho utarimo nibyo bintu bimbangamira
Okay, none wowe ni ihe ntwaro ukoresha mbere nacyo nahereyeho nubwo utagisubije wowe bigenda bite iyo hosting ugendera kuki iyo hostinga ngendera ahantu ukuntu hameze no kumvikana n'umubosi ku biceri nanjye ubwanjye nyine nkakunda ikintu ugiye gukora takavura kari katukubisemo kuntu karaturogoye ariko the BBM ntago twabura ahantu hano dekeza ni hanini cyane niyo mpamvu ubona duhinduyeho gato view bakunzi bacu nimugire ngo nibindi bindi twari twakoze cyangwa se tugaterateranya murabizi nyago tujya tuba fafarika cyangwa abihirize mwibutsa yuko ushobora gukora like comment share and subscribe kuri BBM TV nono ibiganiro byacu byose bikakugeraho rimwe kuri rimwe isaha ku isaha kandi bikakugereraho igihe ndacyari kumwe na teta urukiri kumbwira ibyo mugenderaho mu hostinga cyase wowe nka teta ku giti cyawe nka teta ibyo ugenderaho wakomerezaho byari bigeze nyiri kubabwira ikindi kintu ngenderaho ngenderaho ngiye gukorera ahantu ngiye hostinga ahantu ndabanza nkareba nimba nzabona abantu nabona nazababona nkabwira boss tukabisubika hajya n'ahandi kuko nago abahosta bahora ahantu hamwe wapi turahinduranya tujya ahandi hantu nyine duhinduranya ahantu ahubwo n'aba boss mwese mujye muduha akazi tuze dukore kuko nago umuhosta nta muhosta uguma ahantu hamwe agenda nyine ahinduranya niko ubuhosta bukorwa ntibishobora gutuma abantu bawe ufite uyu munsi wa none wenda niba bamenyereye nka dekeza ugwenda ko ari na hano turi ahandi hantu ndi buse n'uwamamariza cyase ahandi hantu nibituma babona yuko wenda bagucika anytime bakavuga bati uyu muntu ahora tuzengurutsa cyane niba abantu bawe wowe uba wizeye ko anytime aho waba uri hose bagomba kuhagusanga hari abo mba nizeye ko ahantu hose najya barazi hari abo uba wizeye nyine uvuga ati bano hantu ni abashuti banjye ntibabura kuza kunshyigikira burya ghostinga iyo ufite inshuti zikaza baba bari kugushyigikira bakwereka ko ushoboye rero hari igihe mba mfite abantu banjye tukajyana ahandi hantu bakabyumva nabo bishimira kubona ko uri guhindura location bakabyishimira ntago nyine bagenda ahubwo hazaho n'abandi nta gihe abantu bagukoshona bakavuga bati uyu munsi harakonje nubwo yahostinze n'iki twabimwemereye ariko bo niba nabikubwire wagerayo wenda bakabura hari igihe bibaho nk'ubu mu gihe cy'imvura hari igihe ubwira umuntu yakubwiye ngo ari buze akaza kukwandikira akavuga ati inshuti yanjye ntabwo ndi buboneke dore nawe urabona ukuntu wameze hakonje ntabwo nava mu rugo urabyihangana kuko abakubwiye impamvu kandi iyo mpamvu nawe urayibona na boss wawe arayibona iyo bataje nyine uvugana na boss kuko impamvu bigaragara kuko imvura yaguye biba bigoranye pe abantu bose arabizi no kujya ku kazi imvura yaguye ari gihe bigorana arakwishyura cyari ukuntu muvugana wenda akavuga ati kwa korona niteze ko nanjye ndi bwinjizaya turagabana cyase wenda uko mwavuganye kose arabikora atitaye ko abantu bagutengushye biterwa n'umuboss ko musanzwe mukorana iyo musanzwe mukorana neza abona ko mu yindi minsi nta kibazo arakubwira ati ikintu cyabaye ni nk'uko nanjye cyambaho akayaguha neza nta kibazo akakwishyura nyine neza kuko biterwa n'ukuntu usanzwe ukorana n'umuboss wawe ikibazo cyiza cyane ngiye guhita nkubaza utangiye guseka utaranacyo runo ruganda uru ruganda mu rurimo muri abakobwa benshi ese nta batipe bajya bahostinga ko turi kubona ari abakobwa gusa tumenera ibyo banga abatipe barahostinga rega guhostinga nawe ushaka wa hostinga nese guhostinga ni iki nzaza unyigishe nese bisaba kutagira ubunebwe nyine kubura ishapu ufite inshuti nyinshi mufite uko mubanye nawe ugatangira guhostinga ukajya ubatumira yes ese urabizi kuri shapu se buriya ndabizi ndi shapu kabisa ubu bwitonzi nubwo usanganywe cyane nubwo kuri kamera uyu munsi abantu ba BBM TV mwokagira imana mwe ngenda mbazanira ibikompura murabizi ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye biryoshye ariko uyu munsi none nkibaza nibwo bwitonzi bwawe cyangwa nyine ubwo bushapu
tubugaragariza handi wa hostinze. oya njye ndi nuko nyine mba meze nuko mba meze n'ubundi ariko rimwe na rimwe iyo isaha zo rwose hahiye ndahindukamo gake ngako nyine uyu ni njye gira ubwitonzi. Kuri wowe hashya gute? hashya gute iyo nyine mbona abantu bari muri vibe bari kubyina yego nanjye biranshimisha nanjye mbona hahiye abantu bose nyine bishimye. Ni iki kigutera kujya muri vibe? ni iki? Ni agafanta kandi tunywerese Yeah. uyi fanta mwo kagira imana mwe. Kameramani ntankireho ndi gutestinga sha ni vibe koko siko tari fanta yonyine. Ya ni ibi ngibi akira sinishoboreye teta. ugiye kuba neza njye ndi kunywa fanta ya citro biragaragara turabibona. ndi kunywa fanta pe ndabizi abantu biri butungura ariko ndi kunywa fanta. namwe murabyibona kuri kamera hari abantu biri butungure koko ari kunywa fanta kandi ko nitunywerese njye uvuye gutestinga ni njye ubizi numvise ntabishobora pe kandi koko nawe arabibonye ko ntabishobora. nyine wowe nuko ufite ibyunywa byagutonze kunywa fanta cyangwa ni ibiri muri fanta bitumye ntashobora iyo fanta. ibirimo ni fanta hari ikindi kintu kirimo nta kindi kintu kirimo mwabantu ndi kunywa agafanta ka citro gakonje ubwo nyine namwe nk'umukobwa mwiza teta misho host. Yes, alright, ndacyari kumwe na teta murabibona ko tujya ducishamo ako kantu kabisa. Ni umukobwa mwiza cyane ukubwira yuko vibe ye ayikura muri citro ya fanta cyangwa se fanta citro ikonje imeze neza. Alright, nje ni Omar promoter nk'ibisanzwe nkwibutsa yuko ahantu heza mba nicaye ni Dekeza Hotel. Dekeza Hotel ushobora kuserukira gusohokana n'abantu bawe ku munsi w'abakundana cyane ko tukiri no mu cyumweru cy'abakundanye ariyo Saint Valentin. Nakuvuga ngo ni icyumweru cya Saint Valentin. Ngana ku musozo w'ikiganiro nagiranye na teta host kugira ngo tunamureke ajye no mu kazi ke akora kamubeshejeho cyangwa se kari butume uyu munsi arayo ari buninjize. Mumaze kuba abakobwa benshi ntibiri bugaragare ko ari competition murimo cyangwa bamwe bakanabikora nta na experience babifitemo, urabivugaho iki? ubwo baje guhangana nibaze nyine duhanganire mu kazi none twabigenza dute? njye nditeguye pe ku giti cyanjye njye nditeguye nta muntu mpangana nawe ngo turi guhanganira isoko ya ntago wari njye. Urahangana nande muri bano bantu bamaze kuba benshi? Nakubwira amazina ya bamwe mu bikomerezwa bari mu guhostinga na teta nawe uraje wikubisemo cyangwa se wari usanzwe unabikora ariko utarereka abanyarwanda kuri na seriye. Uravuze uti njye ndi tayari guhangana, ati nibaze bahangane. Urahangana na Aisha, urahangana na Muyango, ese urahangana na Hovi cyane ko we noneho abo bantu bose ni amazina akomeye kandi bamwe mu bamuna ari kumwe. Ese ubundi muraza guhangana mu buhe buryo? Are you ready? njye nakubwiye ko ntahangana nabo suko mfite ubwoba cyangwa iki. njye ntago nahangana nabo, njye mfite uko nkora ibyanjye nabo bafite uko bakora ibyabo. rero njye ntago naje ku isoko guhangana nabo. wapi abazakunda uko hosting cyangwa akazi kanjye bakanshyigikira bazaza nabo. ni Muyango nawe na hosting abandi be bakajyayo akadutumira tuzajya tumushyigikire. ntago njye naje guhangana. Ikigaragara ugize ubwoba, nabo ubwabo bari kubireba bari gukukurikira. Alright, ejo ntago birenga ikiganiro kitariho nabo barabibona ko wagize ubwoba babonere aho bagufatira. Ubwo bwoba n'ubwiki bibabwira ushize amanga babwira uti njyewe nditani munashaka muzaze duhangane. njye nta bwoba mfite ariko ntago nzi guhangana. ntago nzi ngombwa yuko hari award muzafata. Are you ready gukompetana nabo? ibyo ngibyo bije nyine yazamo guhangana sometime ariko ntago naje muri kano kazi nje guhangana. no, buri muntu agira igeno rye Imana iba yamupangiye ku munsi. nimba uno munsi ndibona abantu kurusha ba Muyango ubwo nibyo Imana yangeneye. nimba uno munsi Muyango ari we ubwo nawe niwe ku giti cyiwe. so njye ntago naje guhangana. Nibiri bugaragare mu mazina nkubwiye Aisha, Hovi na Muyango. Muyango ari ryo uri kwibandaho cyane, burasi nkaho ari we uguteye ubwoba cyane. oya sha wapi Muyango wapi, ari no mu bantu ndeberaho to ko akora akazi ke. nabura nawe ntago ajya ahangana. wapi we nawe afite ukuntu akora akazi ke. ntago njye nkurikije ukuntu njye nkunda kujya ahantu yakoreye akenshi ntago Muyango ntago ari mu bantu bahangana cyane.
unakurikije neza ntabwo ari mu bantu nawe akora ikintu agikunze. Ikindi ntabwo nyine abazi ko nimba nta bantu baje ubwo niko byagenze, ntabwo nyine abashaka gukomeza ibintu byatari ngo biremereze. ati simpangana na Muyango abyumve mwigiraho, bivuze ngo niwe role model wawe muri kano kazi? Mu ba host ni role model wanjye, ndamukunda cyane. Ngiye nkundukunda akora ibintu nyine kuna ameze, sinzi ukuntu abivuga. Uyu munsi turaza kuvuga yuko Teta hosta cyangwa se Mishu arimo arahangana na Muyango ariko ari nawe role model we. Ese ubifata ute kuba waba uri kuri cadre imwe ivuga ngo ari uyu nguyu n'uyu, igikombe wakimurekera cyangwa wavuga utireka nirwanaho nubwo ari role model wanjye nyimutware mwereke yuko ngo burya ngo wigisha intore guhamiriza ngo hari igihe bubyuka ngo yanamurushije? Niko bigenda koko? Wowe urabyumva ute hejuru yawe na Muyango cyitegererezo cyawe? Bibaye aho ngaho nayitwara cyangwa akayitwara, ese ubwo mubwire gute? Ibaye ari yanjye yaba ari yanjye, burya ikintu yari cyane ahantu kijya, ko byagenda kose n'ahantu kijya. Nimba ubwo yari ngiye yagenewe bayime, ari we yagenewe sava nta kibazo. Witeguye ute guhangana na Muyango kuri cadre, kuko ejo bundi ari ama award byanga byakunda muzafata, kandi namwe nzi neza ko muzagaragara kuri platform. Uri tayari? Bimeze bite? Witeguye bingana iki guhangana na Muyango ufite izina ringana kuri kandi ari nawe wigiraho? Akubundi ko mva Muyango ari wenyine washyizemo bite? Nakubwiye ngo igikombe ndi tayari, urumva, kandi nimba igikombe ari cyanye nzagitwara, nimba ari cya Muyango azagitwara. Yes, all right, nanakubwira ngo nta kagaruka. Areka ariko mbere yuko tunasoza tuva imbere ya kamera kabisa araba babigizemo n'uruhare nza kuza kunashimira. Teta dusoza, nihe namba sinjye ngenda nandukanye n'umuntu twaganiriye atagiriye inama wenda abashaka kwinjira muri uno mwuga, murabagiriye inama? Ese babagane mubanze mubereke ikibuga? Ese wowe hari ibyo uteganya gushyiraho nk'ishuri ryigisha host why not bitanabaho? Nihe nama ugira aba bantu? Ese we n'icyo uteganya gukora mu mwuga wawe kugira ngo unarenge zino mbibi z'u Rwanda ugere no hanze babikunde? Njyewe inama nagira urubyiruko cyane cyane cyangwa buri umwe wese ushaka kwinjira mu buhosta, ikintu cya mbere ni ukudacika intege, kuko iyo utangiye ibintu bitangira ghostinga pe, iyo ukibitangira uhura n'abacanege nyine n'imbogamizi nyinshi, bakubwira ati ntacyo uzageraho, umunsi wa mbere ugahostinga bigapfa, ntihaza abantu, ntiwishyurwe, nyine bigapfa nyine. Ariko iyo ukunze ikintu ugabishyiramo imbaraga ubigeraho. Rero umuntu ushaka kuza mu buhosta cyangwa mu kazi dukora tugakorana, ikintu cya mbere nta gucika intege. Ntuzacika intege umuntu ushaka kuza muri kano kazi, kandi ntuzite ku mabwire abantu bavuga, kuko amabwire nayo arasenya ntago yubaka. Ikindi ku giti cyanjye mba numva ningira aho ngera, mba numva nzafasha urubyiruko rukiri hasi, abatarabashije kwiga. Mu nzozi zanjye mba numva nzubaka nk'ishuri buri muntu nyine azisangamo mu mpano ye mu bana bakiri batoya, kuko hari abana n'ubu ngubu nubwo iterambere ryaje nko mu byaro, umwana we yifitemo impano nko gushushanya, kuririmba, gucuranga, ariko atabona ahantu ayimurikira. Yes, umwana wari wese cyane cyane noneho ngiye nkazibanda ku bana bafite ubumuga cyane cyane. Ku bana bafite ubumuga nkashyirayo ishuri, nimba ufite impano yo gushushanya wige, nimba ufite yo kuririmba uririmbe, nimba ari ugucuranga ucurange. Cyane cyane abana bamugaye nibo bantu nyine nkunda cyane cyane cyane, kuko nize mu bigo birimo bari abana nyine, niyo mpamvu nakuze nyine mbibona. Rero ni umutima bavuga ati Mana, ibintu nkora ujye umfasha, ibintu nifuza gukorera abana bamugaye, Mana nyine Imana izabimfashemo, nicyo kintu nyine nsaba.
ati rwose mu nzozi zanjye nge nka Teta Mishu mumenyereye nka hosta ngewe kabisa inzozi zanjye indoto zanjye mpora mbyuka nkanicura nkasanga nabikoze ariko mana uzamfashe nikorera ikigo gifasha abana batishoboye cyangwa se abana babana n'ubumuga bugiye butandukanye kuko nibyo nshoboye kuba nabafasha cyangwa se nzashyiraho itafari rimwe umunsi nabyutse nanjye nakagwiriye bishoboka ntago nzabirengagiza. Dusoza rero ibutsa abantu ahantu bagukura, ibutsa abantu ahantu bashobora kukubona, imbuga nkoranyambaga ukoresha kugira ngo na wa mwana bifitemo inzozi right warangije ishuri aho kugira ngo yicare aza kugane n'iki yakubona gute? Yes, amazina yanjye nkoresha kuri TikTok ni Teta Mishu, Instagram Teta Mishu, Snapchat Teta Mishu. Yeah. Mishu ni gute? Ni MICHOU. Okay. Yeah. Yes. OU. OU. Data Mishu nyine bisanzwe. Yeah. Ariko ni O. Nawe. OU. Yeah. Cyangwa abantu mutazi kwandika icyongereza ni ma I cha ha o na u. Yeah. Ariko neza ngo ubisubishyira no mu Kinyarwanda. None yes. Hari abantu bashaka kuba bareba ikiganiro ariko kwandika Mishu bikabananira. Kuntu nabivuze ni ma I ha o u. Yes, alright. Murabizi ntago njya mbabihiriza, reka mbabwire ngo ntakagaruka uyu munsi wa none Mishu, reka ngushimire, urakoze cyane. Akazi keza cyane kandi turagukunda, uhahe uronke mu kanya natwe turaba tuhabaye nka BBM TV. Mwibutse gukora like, share, comment ndetse na subscribe utabyibagiye kugira ngo ibiganiro byose tugukorera ahantu hose hagiye hatandukanye bigende bikugeraho hirya no hino, rimwe kuri rimwe, isaha ku isaha, gatanu kuri gatanu. Reka rero nkubwire ngo ntakagaruka, njyewe ni ibisanzwe right turi kumwe.